Kaenda mama galizo marane ngamba ifatashe nikora pire mumweto ndaufori nyambi ndaivasachiza ngamba ifagiye rumbisa karura kazuva gasese ubwo nditwa rutashe Radio Televiziyo Ubwiyunge uyu munsi ku itariki 28 z'ukwezi kwa 9 mu 2021 muri kumwe na Hategekimana Feliciane na Madame Chantal Mutega. Dufite umutumirwa w'Imena ndamushubuje. Banyarwandakazi turabasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana. Madame Chantal Mutega ubwawe ndagushubuje. N'umutumirwa wacu namushuje wamuha ikaze tugatangira inkuru nyamukuru y'ikiganiro twateguye kuri uyu munsi. Ndagusuje Felicien, suje abanyarwandakazi n'abanyarwanda bose badukurikiye, abakunzi ba Radio Televiziyo Ubwiyunge aho muherereye hose ku mpande enye z'isi yose ndabasuhuje. Nishimiye gusuhuza umutumirwa wacu, umutumirwa w'Imena akaba yitwa Marie Claire Ingabire, muramumenyereye, akaba yaje kutuganiriza aganiriza abakunzi ba Radio Televiziyo Ubwiyunge kandi n'abadusabye ngo badaheruka kuza kubaganiriza. Ubwo twamubazaniye Marie Claire Ingabire, ijambo ni ryawe, turagusuje tuguha ikaze kuri Radio Televiziyo Ubwiyunge, wasuhuza n'abadukurikiye bose, ijambo ni ryawe. Murakoze banyamakuru ba Radio Televiziyo Ubwiyunge kongera kumpa akanya ko kuza kuganira namwe tugasusurutsa abababaye, tugasusurutsa abanyarwanda bifuza kutwumva, tugasusurutsa n'abashaka impinduka muri ibi bihe tugezemo biteye ubwoba. Ndabaramukije mwese. Nanjye ndagushuje Marie Claire Ingabire, twishimiye kukwakira uyu munsi kuri Radio Televiziyo Ubwiyunge. Hari ibintu byinshi bimaze iminsi bivugwa cyangwa mu rubanza rwabaye rwa Paul Rusesabagina na bagenzi be, twumvishe izina ryawe rikunda kugarukamo kenshi. Izina ryawe barigarutseho kenshi, tukaba dushaka kukubaza icyo wakuyemo hariya cyangwa icyo wumvishe, uko wifashe, iba ari ibintu byaguhungabanyije cyangwa byaguteye ubwoba, wagira icyo bitubwiraho Marie Claire Ingabire. Akongera akatubwira impamvu mbese bamuvuga muri ya rubanza izina rye kagarukamo kenshi, no kubera iki Marie Claire, jambo ni ryawe. Murakoze mubwirwa n'iki ko ari ngiye ko Ingabire Marie Claire ari benshi? Nuko batubwiye ko twumvise ko ari umuntu uba mu Bubiligi, kereka rero niba hari ba Marie Claire benshi mu Bubiligi. Barahari ni benshi, ariko ako karagaciyemo no kugira ngo twisekere, ariko ubundi ni ngewe kandi ntabwo mbihakana, ni ngewe kuko baravuga ko basatse, ndakeka ko ari nge bansatse biriya bintu muba mwumva ngo bashyira amashusho mu matelefone y'umuntu no mu maordinateri, barabinkoze. Ibi byose ni ukuvuga ngo ngewe ntabwo nakwihisha ngo mvuge ngo, kandi n'impamvu bansatse nuko bazi ko ngewe vraiment ntabwo sinavuga ngo simbatinya kuko nabicaye. Watubwira se abaje kugusaka mu Bubiligi abari bo? Abaje kunsaka turabihera d'abord kuri audition zabaye, barabanje baraduhamagara
bajya kutwumva turavuga tuvuga ibyo dutekereza. Icyo gihe badusaka rero hari abantu abankiteri bo mu Rwanda, hari uwitwa ngo Muhirwa, hari n'uwitwa nkunda kumwibagirwa, ariko uriya noza Barafinda yaramuvuze ko yaje kumufata, ko bigeze gushaka umukidinapa yari arimo. Niba mwe mwamwibuka n'umuhungu mugufi gutya, bari kumwe ngo procureur ngo n'iki ngo cya polisi. Ubwo rero bari bahari, noneho baratubaza, urumva bari barafuye ama identite yacu, ababirigi barabaretse barafuya, bakamenya uko bayeho ibiki. Cyakora njyewe nababwiye ko Marie Claire tubabarire, twumvishe neza, uravuze uti baraduhamagaye baza kudusaka. Ababahamagaraga ni bande? Ni abantu bo mu Bubiligi? Abapolisi ba Belgique nabonye. Urabona hari igihe Judireva, bano bantu ntabwo bakora ibintu pari hazard. Hari igihe Judireva wa munyamakuru wanditse igitabo yaje ino, aza avuga ati aje gusobanura igitabo cye. Bari bazi ko abantu benshi turi bugeyo. Rojurume njyewe nibwo banzaniye iyo nuza iyo convocation. Njye nari nagiye bayizana mu rugo. Urabona umupolisi utambaye, wambaye civile, noneho akaza agasanga abo mu rugo mubana mu rugo, akababwira ngo akaza ababwira ngo uri umuteroriste. Nicyo kintu cyambabaje. Baramamagara ngo waruzi byabaye, ngo bakuzaniye ibaruwa hano ngo bivuga ko uri umuteroriste, ngo kwa mbere ugomba kujya kwita. Ndavuga c'est pas grave, ibyo ngibyo numva ndakomeza njye nigira mu bya Judireva, mvayo ndagaruka. Ngeze mu rugo nyine mpasanga iyo baruwa, bampaye itariki yo kujya kwitaba. Ndavuga ni kame mu bino bintu reka nshake umwavoka. Ngisha n'inama abantu batari bakeya, barambwira bati tugende tujye, ugenda ntuzagende wenyine, uzagende n'avoka. Shaka umwavoka ariwe Maître Frame. Turagenda tugerayo, tuhasanga uwo nguwo ngo Muhirwa na ubundi izina ryanze kuza mu mutwe kabisa. Noneho ubwo ngubwo ndinjira, baratangira, numva ubuzima bwanjye bwose barabuzi. Noneho nkabaza ababirigi, se ngewe ko ndi umubirigi, aba Banyarwanda bo ubuzima bwanjye bavuzi bati? Ngo urumva ngo niko dukora, ngo niko ngo bigenda, ngo noneho ngo bavuga ibintu byinshi. Noneho ndavuga ni ekuti, ngewe nta na kimwe mpimba, nta na kimwe mpakana mu byo muvuga. Ibyo muvuga byo kundi turi abateroriste nabyo ngo birimo. Ntabwo turi abantu batemera akarengane mukorera Abanyarwanda. Kuba tutemera namwe niko mwaje muvuga ko mutemera akarengane gakorerwa Abanyarwanda. Numva rero ngiye nta cyaha mfite. Kubaranyumviriza nyine baragenda, turataha. Ubwo banyumvise ari kwa gatanu, kwa mbere mu gitondo cya kare sinzabyibagirwa, ndimo mbyutse umwana agomba kujya kwiga. Ngiye kumva abantu barakubita ku rugi. Ubwo mpita n'umwana aho ngaho maze kumubyutsa nawe ahagaze. Ubwo njya gufungura urugi. Ngiye kunabona abantu barake b'abazungu barinjiye, ngo turi polisi, ngo tuje kugusaka. Muransaka iki? Ngo hari aferi ngo y'umuntu ngo yitwa Sankara. Ni mon frère. Nahise mbabwira mon frère. Ngo c'est ton frère? Ni oui, c'est mon frère. Ngo none ngo ni umuteroriste. Ni none ntabwo ari umuteroriste. Ngo noneho ngo ntabwo turi mu rukiko hano. Ni okay, nanjye rero ngaho mukora ibyo mukora. Barafata ibintu byose. Ndababwira rero, kwa gatanu nabonye abantu bo mu Rwanda. Ubwo nabonye bari abantu n'abagizi ba nabi, mwoka byaramwe. Ibi bikoresho byanjye mutwaye, amatelefoni by'abana, iby'iki,
muramenye ntimuzabibahe access, muzashakemo ibyo mushaka ariko ntimuzabibaheho access. Oui madame, nicyo ikintu kimbabaza kuri polisi y'Ababiligi federale. Umupolisi yitwa Yves azamenye ko vraiment nababaye cyane. Noneho ubwo barabitwaye, bagiye ngo bagiye gushakamo ibyo bashaka, ubwo bigumaho ngaho. Ngiye kubona mbona akabaye karaba, mbona umusaza Rusesabagina bamufite mu minwa yabo. Noneho ndavuga ni urubanza, hari aho duhurira kuko twagize urubanza rumwe twahuye mu batubajije. Ndumva naragiyemo nka saa 5 wakajyamo 14, ibintu nk'ibyo, twese tubazwa ibyerekeranye na FRN ngo na MRCD. Noneho ubwo nyine bamufashe nyine, ubwo ndavuga okay. Noneho ngiye kumva numva batangira nyine bavuga Marie Claire. None Marie Claire Ingabire, leta y'Ububiligi ni igihugu kigenga, kuki kigomba kwifashisha abategetsi bo mu Rwanda cyangwa bo muri leta y'u Rwanda? Ni ukuvuga ko polisi y'Ububiligi idafite uburenganzira yo kuba yashyikirizwa idosiye, noneho ikaba yakurikirana umuturage uri ku butaka bw'Ububiligi, cyangwa bakaba bajya kumusaka batagombye kwifashisha abategetsi b'u Rwanda, cyangwa batagombye kwifashisha leta y'u Rwanda? Ababiligi ibyo byarabananiye, cyangwa biri muri ya systeme y'iterabwoba dukoreshwaho na leta y'u Rwanda mu rwego rwo gucecekesha Abanyarwanda? Hari ibintu bimwe navuga ngo abazungu baravuga bati A ni A, B ni B, wenda bagira amacenga hagati inyuma, ariko noneho mumenye ko bari abantu bayoboye u Rwanda n'aba terroriste, nubwo bita abandi abaterroriste bo mu rwego amayeri yose barayazi. Bihutira gusinya amasezerano n'ibihugu, bakavuga bati twebwe dusinya amasezerano ngo hari ngo yo kuzajya dutangana ngo abaterroriste ngo bavuze ngo hari umuterroriste uri mu Rwanda ngo wenda wagize icyakora mu Bubiligi twahita tumubaha. Noneho bagahita basinya ayo masezerano. Iyo basinya ayo masezerano rero ni ukuvuga ko nabo bayasinyanye nabo bagomba gukora la même chose, bagomba gukora ibintu bimwe nk'ibyo basinye. Ariko ndakeka ko Ababiligi wenda bagombye kuba barumvitse isomo, kuko ibyo basinyanye n'Abanyarwanda bagiye kubabwira bo bati natwe ni mudukorera ibi ngibi, Abanyarwanda bo baranze. Donc bo ngo kuko ikintu cyitwa ngo terrorisme bari badushyize etikete ya terrorisme, kandi terrorisme biriya babyita ngo iki mu Kinyarwanda? Terrorisme iterabwoba. Ni ukuvuga ngo babigushyizeho ni ku isi hose, aho waba uri hose no mu mwobo bagusangamo, bakavuga bati hari umuntu w'umuterroriste cyangwa ufasha abaterroriste uri ku butaka bwanyu, uwo muntu tugomba kumufata, tumukeneyeho amakuru. Icyo gihugu rero, ibihugu byose biba bigomba kwemera, bakemera bakavuga bati okay, reka tugende turabafasha, mujye kumusaka, mujye tubafashe no kumwumva. Ariko u Rwanda siko neza ko Ababiligi bo bashatse ko u Rwanda rubakora ibintu nk'ibyo, bakora la même chose, ibintu bimeze kimwe nka gutyo mu Rwanda, ariko Abanyarwanda bo baranze. Ndizera ko ubu ngubu Umubiligi yagombye gufungura amaso akamenya iriya leta icyo ari cyo n'ibyo baba basinye ibyo ari byo, bakabanza bakatekereza. Murakoze. None se dukurikije ibyo byagukorewe Marie Claire Ingabire, cyangwa tukabona n'ibyo leta y'u Rwanda ikorera Abanyarwanda, urumva icyo kintu cyaraguhungabanyije, cyaguteye ubwoba ku buryo ibyo watekerezaga gukora, cyane cyane mu kwifuriza igihugu cyacu neza n'Abanyarwanda muri rusange, wumva ibyo watekerezaga byose warabiretse kubera ubwoba watewe n'ibyo byagukorewe? Reka nkubwire, ngewe iriya leta iri Kigali nayibonye
nayibonye nayirebye mu maso nabonye rugikubita hahandi bavuga ngo hari abantu baje ngo kutuvana mu ngo kutubohoza ngo bumvaga ko tuboshye pourtant c'était pas vrai ntabwo twari tuboshye ahubwo twari tumeze neza buri muntu wese ku rugero rwe noneho rero baje ngiye nabonye ibindi bintu nabonye ahantu basatura abantu nabonye ahantu bakwirukankana n'imbunda bakurasa umugenda nabonye aho bakubita isasu umuntu ku mutwe nta kintu ntabonye cyazanywe na bariya bantu noneho ngewe ngeze mu gihugu cy'amahoro umuntu ashobora kugenda akaburana marigira ibyo bamuvuze ukaburana nabo bakareba niba ufite ukuri cyangwa utagufite noneho ngewe ngo nanirwe gushaka ubutabera bw'abantu nirirwa mbona ndetse hari abanjye nabonye bamfiriye mu maso hari abanjye ntazi urwo bapfuye abo nabo ngomba kubashakira ubutabera nimba ishobora ariko none abo ubu ngubu umuntu uvuga ibya kera wenda bigenda biba byinshi byakimira wambwira ute nk'umugore w'uriya shyaka Gilbert ukubwira ngo bafashe imashini ntazi n'icyo aricyo nanjye ubwanjye iyo mashini ndayibaza bikanyobera ngo bamushyira ngo hagati y'amaguru urabyibaza ngewe Marie Claire ndyame sinzire ngo nuko bamvuze ngo hariya ngo mu rubanza oya jusqu'à kugeza igihe nzava mu mwuka ariko nzikone mvuga nk'abantu mwe ntabwo nateze amaboko cyangwa nta nubwo nateze agakanu uko nzabishobora ntabwo nzi gufata imbunda ntabwo nzi kuvuga ngo hari ikindi nakora cyatenya ku buzima bw'umuntu ariko kuvuga no kutabaza ibyo ngibyo nzabikora kama mbaya nibyo nakubwira. Urakoze Marie Claire donc uravuga uti ntabwo nzaceceka ngo nicare nsinzire ntarwanije kariya karengane gatangijwe n'abariya abantu baje bashaka guhungabanya u Rwanda bashaka gufata igihugu ku ngufu bakakigarurira hanyuma bagatsemba abari bakirimo bagasigaza abagererwa babo bo kubakorera gusa ako karengane ni kuhagurutse ushaka kurwanya. Watubwira se muri makeya uko ufatanya n'abandi kugira ngo karwanye ukongera ukahuza nyine kumva ririya zina ryawe bagaruka muri uriya rubanza rwa Rusesabagina umaze kutubwira muri make impamvu barugarukaho n'ibyo byabaye byose mbere kumva barugarutseho bakaza bakakuvuga bashaka kwentimida ariko bavuga uti jyewe sinzahagarara nubwo byagenda bite ntabwo muzanshishikesha. Wifatanya ute n'abandi ukangurira abandi kugira ngo nabo bagire ubwo butwari bwo kwanga akarengane no kuvuga bati jyewe ndaha ubuzima bwanjye ntacyo bumaze niba ntaharanira ubuzima bw'abandi bwa kiremwamuntu. Urakoze Chantal kumbaza icyo kibazo. Ndashaka kukubwira ngo umuntu utabona akarengane kakorerwa abanyarwanda umuntu utabona abantu ukuntu bataka bagatakamba ukabona umuntu barateruye bakubise hasi bagize gutya ukabibona ukavuga ngo ugiye ngo ntacyo bimbwiye tanke njya mu Rwanda tanke njya kuryoshya nta kibazo umunwa nzawufunga njye uwo muntu mwita ko atari umuntu. Ariko hari abandi bantu babibona bakavuga bati ibi bintu ntabwo bikwiye ntabwo ari benshi bimuriye inda ngo niki igifu bakimuriye hehe sinzi uko babivuga ubwonko babwimuriye mu gifu donc ngewe harimo bakeya abo bantu nibo ngerageza kureba nshobora kugira n'inshuti ngewe inshuti zanjye zimbwira ziti ntabwo ibyo bintu niwe mempa na famiye kambwira ngo uri mu biki aho kurera abana aho kugira reba urimo gushyira abantu mu magorwa. Mbese inyogokuru wanjye hari ibyo ngibyo bya politiki yari yaragiyemo
bamwishe uruhe rupfu ko na n'ubu ntararumenye. Ubu se abirwa ngo nuko ngo Kizito yavuze ubwiyunge bamwishe uruhe rupfu ko n'ubu ngubu reba noneho uriya wiririmbiraga yivugira ngo kwicuma ngo nibiki, ariko akavugiramo amagambo abanyarwanda babayeho akayavuga, wenda sinzi wabasobanurira ubundi kera nayo nzi ko batazi Ikinyarwanda. None reba bamwishe uruhe rupfu. Umuntu buri muntu wese ngo agira ngo gahunda kuba uri hano ku isi, kuba urimo gusenga ngo upfukama wongera upfukamuka ubona ibintu bibera mu Rwanda ntube na endinye gatoya. Nta kintu na kimwe ngewe biba bimbwiye. Ngewe naravuze ni aho kugira ngo, niyo mugabo yaravuze ati niyo batwica twese bakaturangiza ariko hagasigara umuntu umwe ariko akazabaho neza mu Rwanda. Nanjye niyo politike nafashe, naravuze niyo banyica, niyo banyicira abanjye, ariko umuntu uzasigara akazabaho neza mu Rwanda nta kintu bintwaye na gatoya. Ntabwo rero nzaceceka, n'undi mbona tubigendamo kimwe niwe nzegera kurusha wa wundi tugenda gusangira tukaryoshya tukagira gute, uwo nzamushyira ku ruhande. Ariko uwo mbona tubyumva kimwe, ushaka kubohoza abanyarwanda nyabyo atari bya bindi batubeshye, we nzamwegera nta kibazo, kandi barahari kandi ni bake. Ya Marie Claire, turagushimiye kuba wabonetse kugira ngo tuganire kuri uyu munsi. Leta y'u Rwanda kuva yafata ubutegetsi muri 1994 yatangije intambara muri 1990 iterera ubwoba abanyarwanda, kubica, kubangaza. Ariko kugeza kuri uyu munsi kuva muri 1994 bafashe ubutegetsi bakoresha ikintu kimeze nk'iterabwoba. Ni n'iterabwoba, bica abanyarwanda mu Rwanda, barabakandamiza. Ndetse no mu bihugu by'amahanga, njya ntekereza ko naho muhereye mu gihugu cy'Ububiligi hari abantu bagiye bahagwa bakitwa, ariko iperereza nta kintu ryagaragaje uburyo abo bantu bishwe. Barazwi nk'uriya Uwiringiye Imana Ivenari, Imana imwe yakire mu bwami bw'ijuru. Hari abaguye muri Cameroon, hari abaguye i Nairobi muri Kenya, ntabwo twarondora amazina yabo n'ahandi n'ahandi. Nka leta y'u Rwanda iki cyemezo yafashe abantu bo mu gatsiko icyo guhungabanya abanyarwanda aho baba bari hose, aho gutega amatwi ngo baganire, bumva aricyo nkawe muri analize yawe wumva aricyo FPR yubakiwe kizanayifasha kugira ngo izagumane ubutegetsi ubuziraherezo, cyangwa iri tera ry'ubwoba arizo rizayifasha kugira ngo abanyarwanda baceceke noneho izakora ibyo yishakiye? Urakoze munyamakuru Feliciane. Hari ikintu ngiye nkunda kuvuga ni FPR agatsiko kajya gukora biriya bintu, navuga ngo kiza umushinga neza. Kari kaza abanyarwanda ni abantu bashaka kwiberaho muri makeya, bakikorera akazi kabo bakitahira, ibindi ntubagore. Rero barabibonye baravuga bati kiriya gihugu nituramuka tugifashe, babeshya abazungu, nyine abazungu bishakiraga inzira yo kujya kwicukurira muri Kongo. Nicyo twaguyemo, ni nacyo twazize. Noneho baravuga bati tuzanyura, biga umushinga wabo nyine, tuzanyura kuri bariya batajya bavuga, batagera. Ababafashije barabafasha bibeshya, ariko bo bafite ibyabo bagomba kugeraho. Nta na rimwe njyewe nabonye muri 1990, nari nkunda kuvuga ngo nari nkiri umwana, ariko ndavuga ko nabonye abantu b'ibyumba baza mu muhanda biruka bati nyamuneka abantu batera u Rwanda bari kutwica. Baragenda bahungira Nyacyonga, tukajya tujya kubareba nk'abareba inyamaswa ziri muri parika ahantu ngo ni impunzi. Ibyo bintu ndabirogereta cyane, birambabaza iyo mbyibutse. Nyuma natwe baraza batugeraho, tubona ukuntu bica. Ntabwo bigeze batera bashaka kutubabarira na rimwe. Baje hari umudamu w'inshuti wavuye i Burundi yambwiye ukuntu ngo babazanye ngo bakabajyana ngo bakabashyira ahantu ngo muri Rusumo ni iwacu. Bakavuga ati mube mutegerereje hano, tuzaza kubatwara. Bavuye ngo mu nkambi muri Burundi,
banyuze Tanzania nyine twajyaga tuganira ambwira ati ngo twababonaga ku muhanda shango babacyuye ngo natwe batujya ngo twebwe ngo turi mu modoka batujyanye ngo muri kutuzomera noneho wabashyira ahantu ngo muri nuza ngo muri Rusumo. Ubwo rero ngo barababwiye ngo tuzaza kubatwara niki bababwira ngo ni ukuvuga ngo barabanje baragenda bica basanze mu gihugu. Aho ndakubwira ni mu kwezi kwa 4 kwa 5 kwa 6 barabanza Ikibungo barayoza barica bien kugira ngo babone ngo aho babatuza. Uwarokotse rero ibyo bintu niwe ubuvuga yavuga abantu bagashaka kuvuga ngo arabeshya, ariko ngewe rwose nta na rimwe nigeze nta na rimwe yigeze ishakisha ubunuza ubusugire bw'abana b'u Rwanda ngo ifate abari bari mu gihugu ibabanishe n'abari hanze. Oya, ifite inyungu zayishaka kugeraho, ifite n'ibyo igomba gutsembe n'ibyo igomba guhisha n'ibiki byose. Igisigaye ngewe mvuga ni ukuvuga ko tugomba kwirengera tugahagarara. Iyo umuntu akugejeje ku rukuta nawe uravuga uti noneho hano niho hanyuma reka nanjye nirwaneho. Nibyo ngibyo nakubwira nawe byo kuvuga ngo FPR hari ikindi ifitiye abanyarwanda kizima ntacyo. Madame Chantal Mutega mumbabarire mfite agatangazo hano nshaka kubasura. Nagejejweho n'abantu b'urubyiruko b'abasore bagifite nk'imyaka 32 bafite imyaka 28. Ni ukuvuga ko twahunze ari abana batoya, abo bibumbiye mu rubyiruko rw'abasore bishyize mu izina ryitwa Tingitingi. Baravuga ngo bakurikije ibintu biba mu gihugu cy'u Rwanda, bagakurikiza amagambo bumva n'abayobozi b'u Rwanda yo kuvuga ko bagomba kubakurikirana bakabahungeta bakabatsinda iyo bagiye bagakora n'ibindi byose, bakurikije amagambo ya James Kabarebe yavuze ko abo bana b'abanyarwanda ari bo bari mu mahanga biga bagatsinda, babakurikirana ibyo bakora ngo ariko ngo bafite ingenga y'ibitekerezo ya jenoside yabase kandi atari byo, ngo bakurikije amagambo ya Mubaraka Muganga yavuze ko ngo bagomba kubashaka iyo bagiye bagendana Rwanda Yeya bakagenda bakajya kubafumbiza amashyamba, ngo bakaba biyemeje ko bagomba kwifatanya n'urundi rubyiruko rwose kugira ngo barwanye ubutegetsi bw'igitugu, kandi bahamagarira abasore n'inkumi bose ko bagomba kubagana, byanashoboka tukabaorienta aho bashobora kubasanga kugira ngo babakangurire ko bagomba kurwanya ubutegetsi buriho bwa FPR Inkotanyi, kandi bikaba biri mu nyungu z'abana b'u Rwanda. Abo bana baravuga bati twebwe turabizi neza ko impinduka zose zibaho ku isi urubyiruko ari rwo ruzigiramo uruhare. Turabizi neza ko twebwe abakiri batoya ariko dufite inyungu nini kurusha abadukuriye ibintu biramutse bihindutse mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ubwo n'abasore n'inkumi bari mu bihugu bitandukanye cyane cyane hano muri ibi bihugu byo hanze bavuze ko uzajya ashaka kubageraho bose bazajya baca kuri radio televiziyo Ubwiyunge, noneho tukaborienta bakabashaka bakaganira bakarebera hamwe icyo gukora kugira ngo impinduka ibeho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Bikaba bijyanye n'ibi byose Marie Claire Ingabire yavugaga, arimo kuvuga ibintu byerekeye akarengane kakorewe abanyarwanda kuva muri 90, akaba ari nacyo kugeza kuri uyu munsi cyamuhagurukije. Aravuga ati ibi bintu ntabwo ngomba kubyihanganira. Turabizi neza ko ari ubutwari guhaguruka ukarwanya ikibi, guhaguruka ukanga ikibi. Abenshi bahisemo kuruca bararumira, ariko abahagurutse igihe nikigera niyo banapfa ariko bazaba bapfuye hari ibintu baharanira byiza ku bandi ko bazasigara. Icyo kintu kikaba ari ikintu cyo gushima. Aba basore rero, abasore n'inkumi, iyo tuvuga abasore n'inkumi kuba wubatse ntabwo bivuga ko utakwifatanya n'abandi. Muzajye mudushaka noneho tubahuze n'urwo rubyiruko, muganire mwungurana ibitekerezo munarebera hamwe icyo gukora. Kuvuga ko turi mu mahanga byonyine ntabwo bihagije. Ubwo ni ubutumwa bw'abasore n'inkumi bangejejeho biyise izina rya Tingitingi na Obiro. Madame Chantal Tingitingi na Obiro. Ya Tingitingi na Obiro. Donc iyo bishyize hamwe barasaba ko abashaka kubungura ibitekerezo byubaka u Rwanda, ibitekerezo birwanya kariya karengane, bakwifatanya nabo kugira ngo bagire amaboko ahagije
nibyo ni byiza kandi ko twanabakangurira ko twabitsa ko hari n'abandi basore n'inkumi bibumbiye muri FLN nabo bashobora kuza bagafatanya bakabaha umuganda maze imbaraga zikaba nyinshi kugira ngo tubone uko turwanya kariya karengane kayogoje abanyarwanda. bavuze ko FLN bayishyigikiye cyane, ibikorwa barimo gukora ari ibyabo, bagomba kubishyigikira n'abaho bari bakongera imbaraga kugira ngo bashobore kubapushinga kugira ngo bagere ku nshingano zabo rwose ko biyemeje, kandi umuganda wabo bagomba kuwutanga, bakangurira buri banyarwanda bose n'abarabirirwa bacurwa bufuni na buhoro bari mu Rwanda ko babahamagarira kugira ngo begerane barebere hamwe icyo gukora kugira ngo ibintu byihuta aka karengane karangire. Banyarwandakazi, Banyarwanda, mwumvise itangazo ry'abasore n'inkumi bibumbiye mu muryango cyangwa muri asosiyasiyo bise Tingitingi na Obiru. Ubwo rwose turabashishikariza kuza kutubaza uko mwabageraho kugira ngo muganire tukusanye imbaraga zose. Marie Claire, wowe nawe urabyumvise kandi usanzwe nyine uri n'umukangurambaga kurwanya akarengane, na buryo umuntu arwanya akarengane aba yifatanije n'abandi baramwumva bagahuza imbaraga mukagira. Ariko se hagira ikindi wakongeraho ukangurira urubyiruko ukarubwira indi nzira, uko inzira imeze nyine uko bacamo? Yego nta buryo wababwira ko baza hano bakaba babasobanurira, babifitemo inshingano zo kubasobanurira inzira icamo kugira ngo bajye gutanga amaboko aho amaboko akenewe. Wakongera ukabisubiramo ukababwira rwose ko bihagazeho, ko ukangurira abantu bose cyane cyane ndetse n'abo mu Rwanda. Murakoze Chantal Mutega kumpa ijambo. Ariko ngewe ndavuga umuntu wo mu Rwanda yambwiye ngo nimwoherereze amafaranga y'ishuri, ndavuga nise ayo mafaranga ndayaguha ndamutse nyabonye cyangwa nyafite, wige kugira ngo bakwice. Numara kwiga ugende mu muhanda ubura akazi ujye gutwara moto bakwice. Hari Diane Rwigara yigeze kuvuga ngo mbere yo kubaka amagorofa nibanze mwubake imitima y'abantu, muha abantu umutekano. Yewe muntu wumva udafite umutekano kuki utifatanya n'abandi mu rwego rwawe? Sinkubwiye ngo wishete wigeze hari imbere wiyerekane ngo ugiye ngo bari abantu n'abicanyi pe. Ariko uramutse wumvise uko hari yindi mwaye ushobora gukoresha ukifatanya n'abandi mu kubarwanya, kubera iki utabikora? Nashimye cyane ikiganiro naraye numvise kuri radiyo imwe ntari buvuge hano, umuhungu wigeze kuvuga ku yindi radiyo nayo yo mu Rwanda avuga ati natewe ngo n'ibisambo biranyiba, noneho yabashije kugera hanze aravuga ati ngewe ndi hanze ubu ngubu ariko merewe nabi, nimumfashe. Nge narikoraga nibaza buri gihe ni uyu muntu ari hehe ko batugeze bongera kutubwira uko amerewe, baramufashe ariko naraye nishimye ko yageze hanze kandi nishimiye ikibazo afite. Ubwo rero wari Marie Claire niba atari wamutubwira uwo ari we, niba yagaragaye cyangwa niba ushobora kumuvuga tukamumenya. Kumuvuga namuvuga ngo niba yari nshimiye Imana yavugiye kuri radiyo Ikamba. Rero aravuga nyine, avuga ibyamubayeho byose, avuga ibyo mu Rwanda byose, ukuntu kuva mu 2010 amerewe nabi, ngo igihe cy'amatora nyine amerewe nabi, ngo bagiye kumubwira ngo tora hano, ngo bakarwanira ikaramu ngo akayikubita mu jisho, ngo iyo yagombaga gutora nyine aho kugira ngo rijyaho bamweretse ngo bikajya mu jisho, batushatse kwica umukuru w'igihugu. Ubwo rero kuva icyo gihe yagihuye n'ibibazo kugeza uyu munsi. Avuga ukuntu umuntu yagemuriraga muri kasho muri prison ariwe bakoresheje bakaza kumufata,
ibintu byinshi ariko nashimye Imana ntabwo navuga ngo yavuze ati ndi hanze ariko naho bahashobora kuhansanga nkuko bahasanze nta muhanga nkuko badutwaye Sankara ariko navuze ni byibura iminsi ibiri byibura uryama uvuga uti nta muntu uri buze kunkomangira nzi ko aje kunyica ibyo bintu ni ikintu gikomeye cyane liberite amahoro ni ikintu gikomeye cyane amahoro ni ikintu gikomeye twese aho tugeze hano nta kindi twashakaga ni amahoro umuntu rero uzi ko ushobora gutuma abandi bagira amahoro nibaza icyo uri gutekereza n'icyo uri gukora hari uburyo bwinshi buri muntu wese kuri nivo ye Idamange yarahagurutse aravuga abatunga Bibiliya baramufunga okay wowe niba hari abo bandi bavuga bati twebwe dufite uko twahagurutse ukabona wabageraho kubera icyo utafatanya nabo tukabohora wa mukecuru muri bwa mukecuru wavuze ngo umwana wanjye wari kuzampamba baramwishe ati se ubu nzahambwa nande uriya mukecuru se tugize Imana tukamugeraho tukavuga tuti tuzamushyingura uko komirisodo uko tubyifuza uko yabyifuzaga hari gukorera ijuru bitari ibyo ngibyo none banyarwandakazi ni igiki twakora ni igiki mubona kitagomba gukorwa kugira ngo tubohore abanyarwanda mwabonye bari abantu nabonye ngewe sinyishaka no kubireba ndabirebesha amaso gusa nkabireba nkavugana ariko sinshaka kubyumva kumba numva bigiye kunyica umutima ba bantu twabonye bari mu gihuru ngo niba ari abimusanze niba ari ku Gisenyi ngo babishemwe abantu batatu abandi ngo waje kugira kubarasa baramwirukankana naravuze nti ari kera telefone zitari zaza ruriya ruhuri rw'abantu rwose bari kuba barurambitse bakavuga ngo ni abacengezi baje barabica ariko kuko telefone yawe ishobora gukora akazi ukavuga uti ko telefone nyifite ngewe muri mu kurwanya akarengane muri lite yanjye nzakoresha telefone nimbona umuntu arengana byibura mfotore uwo munsi ushobora kumukiza ntibamwice bakazamwica ubutaha ariko akaba asunitseho ubuzima niyo nasa kindi kazabibyara ikindi ngewe ndakangurira abo bantu buri muntu wese kurwanya kariya gatsiko uko yishoboye murakoze Marie Claire Ingabire ngiye kubaza hari benshi bamaze igihe twumva ku maradiyo atandukanye bavuga ngo perezida ntawe ukiriho iyo witegereje ukabona ibintu bikorwa uretse ko ari nako yatangiye kuva muri 90 yatangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda wowe iyo witegereje ukabona ibikorwa bikorerwa abanyarwanda ukabona uburyo igihugu cyahungabanye ukabona fabrication tugenda tubona wewe wemera neza ko kira gihugu kiyobowe hari abantu bayoboye igihugu cyangwa igihugu kimeze nkaho ari inyeshyamba zirirwa zikijagajaga kikaba kidafite ubuyobozi buhamye ubibona ute Marie Claire inyeshyamba zabayeho kuva ku munota wa mbere zitera igihugu cyacu kugeza na n'uyu munsi Perezida Kagame yaba hari kubw'umubiri yaba adahari kubw'umubiri yaba hari afite agatsiko akorana nako afite abo yabriefye bazi ibyo bagomba gukora kugira ngo bahungabanye abanyarwanda rero nibaza ko apa ariyo kuvanaho FPR ikagenda ikadegaja ikavaho abanyarwanda tukongera tukisuganya tukavuga tuti tukitsamurira rimwe icyarimwe tukavuga tuti ibi bintu byari bitugeze kure nimureke twongere twumvikane tubeho mu gihugu cyacu nk'uko twabayeho nahoze ndi kureba umudamu umwe wavuze ngo yabwiye umuntu wabuze papa we ari we bagosora avuga ati yanditse ngo rayipu umuntu wese umuntu ushaka wabuze umuntu we urabimwandikira ibyo ni ibintu twize kuva na kera n'umuturanyi utamuzi bakavuga bati yapfushije mwajyaga
gutabara na hano ndakeka ko bitubaho ugatabara umuntu utamuzi noneho kubona umuntu bamuhahana kariya gatsiko kamuhahana ngo yavuze ngo rayipu ngo kubera icyo yabwiye ngo umuntu ngo rayipu ngo nuko ngo ari bagosora hari n'uvuga bagosora atazi na bagosora icyo ari cyo atazi n'aho biva n'aho bijya twabari tuzi kuva kera ko baravuga ngo umuntu numubona yitabye Imana ateraho n'utwatsi niko batwigishije ariko kuva kariya gatsiko kaza ntabwo tuzi icyo ari cyo ubumuntu umuntu udaharanira kuba umuntu bugaruka iwacu ubwo arashaka iki koko kubona umuntu yitaba Imana umuntu akavuga ngo none se ko ejo nawe undi azapfa ubu se Kagame napfa bavuze ngo yapfuye nkabyina muzavuga ngo ariko ubundi sinagombye kubyina ariko nibyo barimo kutwigisha ariko ndanze ngewe ntabyo nkeneye ibyo bintu niba bijyanye iwabo aho babivanye nibyo rero nyine tugomba kwibohora byanze bikunze tugasubirana ubumuntu bwacu hari igihe bigeze kubivuga igihuha kigeze ku Kongo baterura imitumba barishima baterura imbwa bavuga ngo Kagame yapfuye biterwa n'ibikorwa yakoze ariko hari benshi batazananirwa kubyina umunsi bazaba bamenya amakuru nyayo ko atakiriho uretse na Kagame wenyine hari n'abandi bambari be cyangwa abigeze kubana nabo nawe wenda bageze hanze twita rehero ubu ngubu ariko ndibaza ko hari umuntu iyo bumvise bati yitabye Imana hari umuntu wavuga ati yankoreye ibi n'ibi ababyeyi banjye yabiciye mu buvumo aha n'aha ariko akavuga ati kubera uko twari twararezwe hari umuntu wavuga ati ntabwo ndi bwishime ndavuga rayipu gusa ntanswe ubundi babizi neza ko bageretseho urusyo gusa ko ari we wari uri aho ngaho muri ako kanya rero bakabyirengagiza ariko ntabwo Imana niyo nkuru ngiye niyo byo mvuga avec le temps ibintu byose bizasobanuka n'abafashije ziriya nyangabirama bazagira bagomba kuzabyishyurana nazo kuko ntabwo c'est plus possible ko ahantu tugeze ubu ngubu ukabona abantu baracyabaho ubuzima bwa kinyamaswa umuntu yaragiye akavuga ati nizi ikinyabuzima uko kibaho kikavuka kikagira gute umuntu akibata akagira gute ariko ukaba wumva ko wishimiye ko yavuye mu buzima numva ari ibintu bibabaje cyane murakoze byo rwose Marie Claire wavuga gahinda amaganya n'amagaraba kariya agatsiko kateye abanyarwanda ntiyarangiza rwose ari akarengane u Rwanda rwuzuye amaganya ntabwo bishobora kumvikana birakabije niyo mpamvu kugira ngo tumye tubabare ngo tumanure amaboko oya kugira wa mujinya mwiza wa mujinya uhaguruka ukarwanya akarengane banyarwandakazi banyarwanda cyane cyane n'abari mu gihugu muhaguruke mugume mu ba safari na ba nyirasafari mwange bariya baza kubatera hejuru kubambura ibyanyu kubahohotera muhaguruke ariko mwibuke ko inyuma tutari kure yanyu hari abasore n'inkumi zibumbiye muri FLN zirahari kandi mwabonye ko zatangiye gusohoka kuza rwose kubarenganura ntabwo ziza zibarwanya abaturage zijya ku birindiro bya kariya gatsiko kihaye gufata ingabo z'u Rwanda zikagira izabo nuko rero abanyarwandakazi b'Abanyarwanda mujye mubibona mubone FLN mwigire ku ruhande mushobore kuyisigira abashoboye kuyisigira bayishyigikire ariko twese hamwe turwanye kariya gatsiko kuko amarorerwa ari mu Rwanda sinzi gituma perezida w'u Rwanda Paul Kagame yicara ntiyegera abaturage ngo abahumurize ngo ababwire ati nimwihangane tugiye kugira icyo duhinduraho Marie Claire wagira icyo bivuga kubona ngiye mbona bikabije kubona perezida w'u Rwanda yicara akibera ku ruhande agahura n'abantu bo hejuru nyine bakajya kwirebera imipira y'amaguru cyangwa y'amaboko
ariko umuturage uriho mutakambira ntamwumve. Marie Claire ubibona ute, ubivugaho iki? urakoze. Hari ibintu, hari ubwo njya numva nk'ibiganiro ukumva umuntu adevelope nk'ikintu akavuga ati kubera ibintu bibera iwacu, atrocite, ibintu ndengakamere bibera iwacu bituma abantu bose bajya gushakisha bakavuga bati komanteske ibintu nk'ibi bishobora, ni gute ibintu nk'ibi bishobora kubaho? Uriya muntu Marie Claire, kamera yawe iri kubuja. sorry. Okay. Uriya muntu yaje ku butegetsi ntabwo navuga ngo byari bumugwiriye kuko bari baramuteguye. Ni imashini bafashe, ni robo bafashe bashyira hariya, mashini itagira impuhwe, itagira ikintu na kimwe yitayeho. Kandi baragiye bafata umuntu wabayeho nabi, baramubwira bati ni ukumukira hariya, bigeze kuvuga ngo Sankara kugira ngo ahinduke ngo avuga ibintu nka biriya bamweretse, bamwiciye, baciye abantu imitwe ngo abantu ikenda imbere ye. Uriya rero nawe ndakeka ko bamujyanye hariya bakamwereka nk'amafilime bati ushobora kwica runaka, ukica gutya, ukagira gutya, ukagira gutya, hanyuma ariko ukazabona ibya mirenge ku ntenyo. Nkeka ko ari bwo noneho nawe agatekereza ubuzima bubi yabayeho, akavuga ati purupapa njyewe nanjye iby'abaturage, iby'abantu nanjye, akavuga ati nzajya mponyora ariko nzagere aho kuri iyo nuza, kuri iyo level yo kuvuga ngo ni ari kuri pied de star, hahandi agenda abantu bose bagakoma mu mashyi n'abindi bihugu. Makoro yamubona ukabona Makoro yabaye bruit, akajya gukora ibidakorwa mu Rwanda kubera Kagame rero nta kintu abanyarwanda bamubwiye, mwokagira Imana mwe, mpora mbisubiramo, abanyarwanda yarababwiye ati ahubwo abandi bafata tinga ikazi gaterura ikajugunya n'ibiri mu nzu n'abari irimo, ati none mwebwe muravuga, mwebwe ahubwo mwagize Imana babubakiye ubuduku hariya mushobora kujya kubamo. None mwebwe wowe uravuga ngo Kagame se kumutakira se bimaze iki? Nge aho kugira ngo ntakire Kagame napfa pe, n'imbere ye navuga bya bindi bavuga ngo nyakubahwa ngo perezida wacu, no. Uriya muntu igihe abantu batarumva ko ntabwo yaje aje kureba abanyarwanda, yaba aje kureba abanyarwanda ntabwo aba yarishe Habyarimana kuriya hanyuma ngo atume abatutsi bicwa uko bishwe. Ntabwo ibyo bintu byose aba yarabikoze. Yari kuvuga ati twumvikane. Njya numva ngo Rwigema ngo we ngo yari umunyamahoro, ariko kubera ko ntawe nabonye sinamenya, wenda we yari kubikora ukundi, ariko ntawe twabonye. Ariko rero uriya wamusimbuye yaje yifite misiyo yo kugera hejuru kuri pied de star hariya hejuru, abasiga abanyarwanda arabanga ahitamo abana b'u Rwanda bakicwa n'amavunja, bakicwa n'icyo, bakabatwika, ariko we akajya gutanga amafaranga muri Arsenal, muri PSG. Reste nta kintu bimubwiye. Urakoze. Ngewe kurirwa muvuga ngo Perezida Kagame nta igihugu cyacu cyahuye bya bindi ngo mwitonde mutagwa mu mutego w'umwanzi twawuguyemo. C'est bon. Marie Claire, tushoje ikiganiro cyacu, wagira icyo usigira abanyarwanda cyane cyane bari abasore batingitingi Obiro bavuga ko bahagurukiye kurwanya ubutegetsi buriho bw'igitugu, bifatanyije na FRN, ndetse bakangurira n'urundi rubyiruko rwose kubera ko aribo bafite inyungu y'ejo hazaza kurusha abamaze kugera mu zabukuru. Wagira icyo usorezaho ubasaba ko nawe ubwawe nk'uko wahagurutse ukavuga ko utazigera uhwema kutarwanya ikibi, kandi utazigera uhagarara ukagira ikintu basigira Madamu Marie Claire Ingabire? Urakoze. Uretse kubwira abana b'u Rwanda ko u Rwanda namenye rwari u Rwanda rwiza, ntibakumve ibyo bababwira. Bagize ibyago, nanjye ayo mashyamba nayagenzemo,
ntabwo nagiye muri Kongo, nagiye muri Tanzania. Nanjye ububi bw'ishyamba nabusomyeho gatoya, ariko Imana yararembarembye ndi ibwota amasimbi. Wenda nta buriya hari abarinda abo bana, ndababwira nti Imana yaravuze iti wenda ni mwebwe mugomba gucungura Abanyarwanda. Ndababwira rero nicyo kibatsi mufite bana b'u Rwanda, mureba bene wanyu, mureba birirwa biruka mu miringote, mubone abirirwa bicwa bagira gute, mwumve ko icyo kibatsi mukigumane, mwifatanye n'abandi bose bashaka ko ibintu byahinduka mu Rwanda. Buriya butegetsi butwica butumaraho abana, akuribaza kubyara umwana, umuntu wese abyara umwana amukunze, hanyuma wajya kubona ukabona umuntu avukije umwana wawe ubuzima, nta ntambara yabaye ntaki, kubera gusa ubugome. Hanyuma uwo mwana wawe wenda akabasiza utwana n'iki, tukazakura tuvuga tuti data yarishwe, ariko badashobora no kuvuga bati data yishwe kubera iki. Nuko rero nta ntambara ihari ntaki. Ubwo rero ngenda abwira abo bana rwose ndabankuraje, nkababwira nti nanjye ahondi, nanjye nubwo ahondi nanjye ndazi ko nanjye ibibi byangeraho, kuko bari abantu ntago bicaye, ariko ntago binteye ubwoba. Wanga guha amaraso igihugu cyawe, imbwa zikajyanywera ubusa. Nuko rero duhaguruke dufatanye twese kugeza ku wa nyuma, tuvuze tuti igihugu cyacu kiri mu mahoro. Murakoze. Banyarwandakazi, Banyarwanda, twabazaniye Marie Claire Ingabire ngo tuganirize, kandi azanagaruka atubwire n'ubuhamya bwe mu byo yaciyemo, nubwo atagenze ishyamba rirerire, yaciye muri indi shyamba nubwo ryari rigufi, ariko nawe yarisogongeyeho. Tuzamuhabagarira yongera ababwire, kandi ababwire ukuntu tugomba abakangurira gukomeza kwangamagana kano karengane, kuko bo kubatera ubwoba, nko kureka ubwoba bwanyu babatobe butoba ubwonko, kandi kariya gatsiko nicyo kiyemeje, gutoba ubwonko bw'abantu babateramo ubwoba. Bariya rero bo kudutera ubwoba, nabo bafite umubiri, nabo bafite amaraso, ahubwo nibaze twishyire hamwe nabo abashaka kuduhungabanya, natwe tubahungabanya. Ntacyo baturusha rwose, ntacyo baturusha. Icyo baturusha ni ubugome. Banyarwandakazi, Banyarwanda rero, muze twifatanye na CNRD FLN. Ni igisubizo cy'akarengane kabera muri uru Rwanda. Murakoze kuba mwadukurikiye. Marie Claire azagaruka vuba aha ngaha yongera abaganirize. Mugire ibihe byiza. Murakoze. Karenda mama gaizo marane ngamba twatashe nikora kwire mu mweto ndawufora imyambi ndayibasakiza ngamba twagiye urumvise akarura kazuba gasetse ubwo ntitwarutashe ubwo ntitwataha